Yes. Reka twongere tubasuhuze inshuti bakunzi bahembura TV. Nge urimo kubasuhuza nk'ibisanzwe ni Jérémie haguma kubaho. Tubahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi kuri Hembura TV. Mwakoze cyane kudukurikira. Reka tuguhe ikaze uherereye mu Rwanda mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu. Ushobora kuba uherereye hanze y'u Rwanda, ushobora kuba uherereye mu migabane itandukanye y'isi. Kubera ikoranabuhanga isi yabaye nk'umudugudu. Rero turagushimiye cyane. Tubikuye ku mutima kuko wahisemo gukurikira Hembura TV. Ni iby'agaciro cyane kubana namwe. Uyu munsi tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo The Power of Faith, imbaraga zo kwizera. Mbere ko twinjira muri iyo nsanganyamatsiko, birumvikana ushobora kuza kwibaza uti kwizera ubundi ni iki? Turarebera hamwe Bibiliya isobanura kwizera nk'iki. Ntabwo dusoma Bibiliya gusa, turaza kandi kureba Wikipedia. Yo isobanura kwizera gute? Collins Dictionary yo isobanura kwizera nk'iki? Dictionary zitandukanye turaza kuzibasomera turebe icyo zisobanura kwizera nk'iki aricyo. Turaza kurebera hamwe kandi imbaraga zo kwizera. Turareba abantu bagize kwizera noneho bigahindura ubuzima bwabo. Ese byahinduye ubuzima bwabo gute? Hari abantu batandukanye bagiye bagira kwizera hanyuma bigahindura ubuzima bwabo. Niyo mpamvu twahisemo ino topic kugira ngo natwe tugiraho tuva kandi tugiraho tugera kubera kwizera. Ntabwo wahisemo nabi guhitamo Hembura TV, wagize neza. Reka tukwibutse gukanda subscribe ndetse no kukazogera kugira ngo ibiganiro byacu ujye uhita ubibona ako kanya igihe tubishyizemo. Iyi topic kugira ngo tuyumve neza, twabarebeye umukozi w'Imana witwa Nsaguye Amiel. Ni Pasteur Nsaguye Amiel kugira ngo nawe adufashe kumva neza icyo Bibiliya ibivugaho. Ese ni bande bagize kwizera muri Bibiliya ivuga noneho bigahindura ubuzima bwabo kubera kwizera? Si ibyo gusa, nanjye ndabasomera ibitabo bitandukanye turebe se uburyo kwizera bifite imbaraga. Niyo mpamvu twabahitiyemo ino topic kugira ngo bibashe guhindura ubuzima bwacu. Ntabwo nshidikanya ino topic iraza kudufasha turi benshi. Reka nkubwire ngo ntucikwe, turaje twinjira mu nsanganyamatsiko yacu y'uyu munsi. Kwinjire mu kiganiro cyacu neza. Wakoze kudukurikira cyane. Naho mukanya mukunzi wacu. Nitwa Niyo Kwizerwa Joyeux Emilique. Iyo bavuze kwizera mba numva ari nko kwiringira ikintu kizaba. Negeze niringira ko mama wanjye azakira arwaye. Wow. Arakira. Kwizera wumva ari iki? Nitwa Kimonyo Ildefonso. Ildefonso, iyo umuntu avuze kwizera wumva iki? Kwizera numva ko kwizera kwanjye nuko nizera yuko Uwiteka abaho. Ndagira ngo tubwire amazina yawe hanyuma utubwire iyo umuntu avuze kwizera wumva iki? Amazina yanjye anyita Niyo Nshimire. Iyo bavuze kwizera, twizera ko Imana ikora ibitangaza. Nk'ubu ngo no kuba mfite akazi ni ukwizera Imana. Yes, bakunzi bacu bakunzi ba Hembura TV, reka twongere tubasuhuze kandi tubabwira ko turi kumwe na Pasteur Amiel kugira ngo dufashe kumva neza ikintu bita imbaraga zo kwizera. Pasteur Amiel, tuguhaye ikaze kuri Hembura TV. Urakoze cyane. Urasa neza kandi uri umugabo mwiza. Urakoze cyane na ubuntu bw'Imana bundiho namaraso ya Yesu Kristo angose. Nta kindi dufite cyo kwirata uretse kwirata urukundo rw'Imana. Haleluya, haleluya. Imana iguhe umugisha kuba wemeye ubutumire bwacu. Amen. Tudatinze Pasteur Amiel, ndagira ngo utubwire uwuriwe. Umuntu ashatse kumenya Pasteur Amiel ninde mbere yuko dusenga tukinjira mu ijambo topic y'uyu munsi. Urakoze cyane Reverend Pasteur Amiel Nsaguye. Ndetse ugerekaho aritayari. Aritayari ni akazina k'agasirini Uwiteka yampaye, akomoka ku ndirimbo ivuga ngo aritayari Yesu. Ndi umugabo rero uhamya Yesu Kristo, ndi umugabo Yesu yakuye kure, ndi umugabo wabonye imbaraga z'Imana, ndi umugabo ufite kwizera ko nzajya mu ijuru kandi nkiri mu isi ko mpagararanye n'Umwami Imana. Haleluya. Ibindi ndumva ni birebire cyane. Reka dutangire noneho udusengera kugira ngo Imana ibane natwe muri iki kiganiro, tubone kwinjira muri topic. Dusenga Imana duciye bugufi mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, Imana isumba byose,
ndagushimiye kubwo uyu mwanya muzima Kristo tugiye kuvuga amagambo ahamye imbaraga zawe nyemerera wuruke uherekeze no jambo urigende mirogende n'inyuma ntabari nje ahubwo ugaragare nk'Imana yanjye kandi wiheshe icyubahiro abumva buno butumwa data witekanye ingabo Imana bugira aho bakura naho bageza mu izina rya Yesu Kristo nsabye nizeye amen Mire ndagira ngo dutangire tubwire iyo umuntu avuze kwizera kuri wowe wumva iki kwizera bibiliya ivuga iki kwizera niki uko umbajije rero kwizera kavuga kuti kuri njewe nka pasteli cyangwa umwana w'Imana ntago nago igisubizo kinyuranyije ni jambo ry'Imana cobora kuvuga andi magambo kuri icyo kibazo ariko andi magambo yaba ari ubusobanuro ariko mu byukuri Doruko bibiliya itubitubwira mu baheburayo 11 ku murongo wa mbere kwizera n'ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari by'ukuri iki gisubizo cyo kwizera bw'icyo uko kwizera icyari cyo hanyuma pastor bishatse kuvuga iki ryo jambo dusomeye rishatse kuvuga iki icyo rishatse kuvuga rwose ntago rino jambo rijimije cyane rasobanuye kwizera n'ukumenya rwose kintu cyambere arimo kumenya ndetse banagiretse akajambo kavuga ngo rwose bishatse kuvuga ngo iyo amaze kumenya nyine rwose rwose bishatse kuvuga ko ari byo ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba haleluya kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari by'ukuri hano aravuze ngo ibyiringirwa ngo udashidikanya ko bitazaba ni ukuvuga ngo kwizera icyo bishatse kuvugana none mu busobanuro ahangaha ni ukuvuga ngo ibyo wizeye kandi bitarazi utarabona iyo ufite kwizera ugomba nicyo kwizera bishatse kuvuga ni ukuvuga ngo kwizera ni ukwizera ibyo utegereje kandi utarabibona ukaba noneho ukicara wizeye neza ko uzabibona muri make kwizera kuri muri urwo rugendo rwo gutegereza ibyo utegereje n'igihe muno mu gihe uzabibone urakoze cyane tumaze gusobanukirwa neza icyo bibiliya ivuga kwizera icyo ari cyo ndagira ngo noneho utubwire uhereye ku ijambo ry'Imana imbaraga zo kwizera ni izihe uhereye ku ngero ziri muri bibiliya zigaragaza imbaraga zo kwizera hanyuma nyuma yaho uratubwira buryo kinawe kwizera byagufashije byagukuye he bikugejeje he reka duhere kuri bibiliya duhere ku ngero zigaragara mu biri bibiliya zitugaragariza imbaraga zo kwizera yumbajije ku ngero cyane ngumbajije ikibazo cyiza cyane igisubizo cyacyo rero kereka rwose bidukundiye tukamara nk'amasaha abiri tukivuga kuko ndanezerwa cyane yumbaje ku mbaraga zo kwizera nk'uko bivuze bibiliya hari abagabo batatu muri bibiliya dukurikije urugero rwo mu biri rw'abagabo bizeye bakabona imbaraga zima hari abagabo nkunda cyane abo bagabo umwe bitwa Shadaraki Meshaki na Abedenego n'abagabo batatu cyane bagaragaje imbaraga zo kwizera kandi koko zirangije zibabyarira umusaruro ufatika bivuzeho gatoya aba bagabo b'intangarugero bamfasha cyane habaye witegeko ry'ikubagaho uko babashyira mu itanura ry'umuriro bashyizwe mu itanura ry'umuriro kubera yuko bari banze kumvira itegeko ry'umwami aha n'umwami Nebukadinezari yarategetse uko bapfukame igishushanyo yaremye ngo bakiramye nk'Imana abagabo barangije bagira kwizera kwizera kwari kubarimo ro kuba baramaze bo kugira nyako ifondasiyo y'ubuzima bwabo barangije bigira ibyigenge kubwo kwizera kwizera mu yandi magambo n'ubuzima bw'umuntu kwizera ni uguhamya k'umuntu kwizera ni ikintu gikomeye cyane ku buzima bw'umuntu navuga yuko ni cy'umuntu umuntu ubakiye kwizera uwo muntu abari umuntu udasanzwe mu budasanzwe n'ubwabo bagabo mu budasabwa abo bagabo batatu Shadaraki na Meshaki na Abedenego uko ubwo budasabwa abo nk'ijambo ribitubwira kwatumye babibyigenge mu gihugu si nk'ubwe ngo uzaba ikigenge ariko ahangaha kwigenga kwabo ubwigenge bwabo icyo kwasobanuraga ko ari indi mana bizeye itari Imana umwami yari yashushanyije atari ikibumbano cyiza umwami yari yabumbye abagabo rero iki kibumbano baragihakanye ko bari bafite kwizera kwizera kwabo rero baravuze bati niyo kwadukurura urupfu tukagera mu rupfu ntacyo bidutwaye umva rero imbaraga bakoresheje abantu bagabo ibaze kugera igihugu cyose cyari cyahagurutse n'umwami yahagurutse n'ibyegera bakikije abagabo batatu bahagaze ku nkingi yitwa kwizera haleluya
kwizera muri make ni ikintu ubundi ni ikintu ubakira ukaba umuntu udasanzwe. Haleluya. Nibyo nabwiraga no kwizera tukuvuzeho twamara n'amasaha abiri. Ariko ntago byadukunda twa dufite umwanya mutoya. Aba bagabo rero kukwizera kwabo baragukomeje yo mu maso y'umwami n'igihugu cyose kibahanze amaso bituma banagira no mu itanura ry'umuri. Bageze mu itanura ry'umuri rero kwa kwizera bahagararanyemo nabo. Ndetse umwami none ngo byaranamutangaje niko ijambo ry'Imana ritubwira. Hari abo batubwira ngo Nebukadinezari yaratangaye. Aravuga ati se ko nashyize abagabo batatu mu itanura tukaba tubona barimo nta kintu babaye ndetse tukaba tubona babaye bane. Bati Nebukadinezari arahengereza n'ibyegera byaravuga ati ndetse ndabona wa kanasa n'umwana w'Imana. Haleluya. Ko niko kwizera, nizo mbaraga zo kwizera, niko kamaro ko kwizera. None barangije akamaro ko kwizera muri make urumva yuko kwatumye banamenyekana. Ego unafite no kwizera, nakubwiye ngo ufite kwizera uba umuntu udasanzwe. Aba bagabo babaye abantu badasanzwe baranamamara ndetse hari n'ahantu hatubwira kukwizera cyane dusomye. Dusome muri Yeremiya 17 umurongo wa 7 naho haratubwira akamaro ko kwizera nk'ikibazo warumbajije. Yeremiya 17 ku murongo wa 7 ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Tutagiye kure, umuntu ufite kwizera arahirwa. Niyandi magambo ni amahirwe adasanzwe kugira kwizera. Ngo uyu muntu wizera Uwiteka, Uwiteka azamubera ibyiringiro. Haleluya. Noneho ngo kuko azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi gishorera imizi mu migezi, ngo ntikizatinya amapfa nacana, ahubwo ikibabi cyacyo kizahorana itoto. Ngo ntikizita ku mwaka wacanywemo amapfa kandi ntikizareka kwera imbuto zacyo. Haleluya. Ubwo umumaro wo kwizera mu ijambo ry'Imana tubwiye, umuntu ufite kwizera iyo amapfa acanye waragumye akagumana itoto. Umuntu ufite kwizera ngo abameze nk'igiti cyatewe ku mugezi, ngo izuba rivuye ya mizi iragenda igashoka ikavoma amazi. Haleluya. Ikavoma amazi mu mugezi. None igihe ibindi biti biri kuma biri ruguru yongeye ku musozi byo biruma bakabitemamo n'ibiti bakanabicana, ariko noneho cya giti kiteye ku mugezi hafi aho ngaho ntago cyuma. Umuntu ufite kwizera iyo abandi bari mu maganya we ntago aganya. Umuntu ufite kwizera abandi bari kuboroga we nubwo nawo mumubabara, uwo mubabara aba awufite ari muzima nk'ubw'abandi, we atandukana nabo kubera yuko yamiza abahagazeho. Kubera ko ameze nka cya giti cyatewe ku mugezi, ya mizi barashoye ngo kumaze. Haleluya. Uwo ni umumaro wo kwizera. Mbese umuntu umeze ufite kwizera nababwiye ngo abafite ubudasa abanyuranye n'abandi. Ubwo budasa dusubira inyuma gato rero nibwo bwatumye abagabo bemera bajya mu itanura barashya. Haleluya. Bo bari bumva ko bashobora no gushya, bo bavuze ijambo ryiza cyane basubiza umwami ngo naho itadukiza, ngo umwami ntago dupfukamira igishushanyo cyawe. Uko niko kwizera. Haleluya. None rero urumva rero wa mumaro wo kwizera, umumaro naho ngaha twabonamo bamaze kugera mu itanura bano bagabo bagezemo none ntibashye. Haleluya. Urumva igitangaza ura muri itanura ukuntu ryanganaga bageramo none ntibashye. Kubera ko uwo ni umumaro wo kwizera. Umumaro wo kwizera rero biraguproteja mu bihe bibi byose. Biragukomeza, ntago ucika ibikuba nk'abandi, ntago utentebuka nk'abandi, ntago uvuze induru nk'abandi, kuko ufite kwizera. Haleluya. Haleluya. Nababwiyeho gatoya, nakubwiyeho gatoya rwose, mfite ubuhamya gatoya. Nibyo nabwiraga ejo bundi nahuye nanjye n'ikirwara cyitwa COVID-19 kinkubitaho kintesha umutwe, ariko nari ndyamye kubwo kwizera nari mfite. Nafataga bibiliya yanjye nkayirambikaho niyo shukanye niyo rosaka, kuko nari nizere mu ijambo rivuga ngo sinzapfa nzarama. Ntabwo bishatse kuvuga ko rero abapfuye bose abo cyahitanye batari bafite kwizera, ahubwo njyewe nari nubakiye kwizera kwanjye kwari kubakiye ku cyo navuganye n'Imana. Nari mfite isezerano, none nanjye mfite kwa kwizera kwanjye kunyemera yuko Imana yanjye itabeshya. Haleluya. Haleluya. Kubera yuko nazi ko Imana twavuganye ari yuko uri kandi tabeshya, nicyo cyatumaga nanjye muri Bibiliya yanjye nari niyorosheho muri iki cyorezo uvuga nti wacyorezo kuri kungira kose ntago uzamitana, kuko hari cyo navuganye n'Imana. Muri yandi magambo ko kwizera kwanjye kwari gushingiye ku cyo navuganye n'Imana. Haleluya. Kwizera ko kwabagabo Shadaraki na Meshaki na Abedenego kwatumye bahagara mu itanura ry'umuriro ntibashya, barangije babona Imana. Haleluya. Kwizera ni ikintu gifatika cyane, ni ikintu kinini cyane, ni ikintu kirekire cyane, ni ikintu twabwiriza amasabera ariko
ntago twakirangye. Urakoze cyane Pastor Amiere kutubwira kwizera icyari cyo ndetse ukatubwira uburyo cy'umuntu ufite kwizera adatentebuka atagira ubwoba nk'abandi, ukaduha n'urugero ku buzima bwa buryo COVID wayirwaye Uwiteka akagukiza, ariko bitavuze yuko abayirwaye batari bafite kwizera ahubwo hari icyo wari waravuganye n'Imana. Hanyuma ndagira ngo tubwire Pastor Amiere, waduha izindi ngero zigaragaza imbaraga zo kwizera zigaragara muri Bibiliya. Urakoze cyane, ingero ni nyinshi, ariko reka dusome amagambo meza cyane ari hano mu Baheburayo mu gice cya 11. Tureka duhere ku murongo wa kabiri. Ndumva ahantu rwose nk'uko Imana ari budufashe cyane. Abaheburayo 11, icyatumye abakera bahamywa neza nuko bari bagufite. Aha haratubwiye ngo bahamywa hagati harimo guhamya no guhamya. Igituma tubahamywa tubahamya nuko bari bafite kwizera. Kuri bo rero igituma bahamywa nuko kukwizera bari bagufite. Haleluya. Kwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana. Nicyo cyatumye iboneka bitaremwa mu bigaragara. Haleluya. Kwizera niko kwatumye Abeli aha Imana igitambo kiruti cya Kayini kuba cyiza. Haleluya. Ndi kukubwira kukwizera, imbaraga zo kwizera n'abavandimwe bagiye bora kwizera. Muri nako kwamuhaye guhamya ko ari umukiranutsi. Ubwo Imana yahamyaga ko amaturo yari meza, kandi niko kwatumye nanone akivuga nubwo yapfuye. Haleluya. Uyu mukozi w'Imana aracyavugwa nubwo yapfuye. Ubwo amaturo meza yatanze ayaherekesheje kwizera. Kwizera niko kwatumye Henoki yimurirwa mu ijuru ngo adapfa. Haleluya. Ndababwira ko kwizera mukozi w'Imana wakoze kudutegurira kino cyigisho wari mu mwuka w'Imana. Ngo kukwizera niko kwatumye Henoki agera mu ijuru adapfuye. Mu yandi magambo, urabona ko Yesu umwami wacu mutware wacu twiringiye utuhaye ubuzima uzatugeza mu ijuru wadupfire we yarapfuye. Haleluya. Yarapfuye kuko yagombaga gupfa. Ariko noneho ngira ngo abantu bazava mu isi badapfuye nk'uyu Henoki ni bake cyane. Ntabwo ni ibintu mbese tutabona uko dusobanura twebwe nk'abana b'abantu. Ariko noneho kubwo kwizera, uyu Henoki yagize kwizera bituma igihe akiri mu isi ashimisha Imana. Imana irangije muhemba kugera mu ijuru adapfuye. Ubwo murimo murumva imbaraga zo kwizera. Kwizera kubasha gutuma ubasha kuva mu isi ukava mu isi ukagera mu ijuru udapfuye. Haleluya. Uku kwizera niko kwatumye Henoki ava muri iyi isi ayitahira mu ijuru atanyuze mu rupfu. Ubwo urumva ko kwizera ari ikintu gikomeye cyane. Turacyasoma nanone, turacyasoma kino gitabo. Ngo Imana yamwimuye kuko yahamijwe atari mugwa yuko yanejeje Imana. Ariko utizera ntibishoka ko ayinezeza, kuko wegera Imana akwiriye kwizera yuko iriho ikagororera abayishaka. Aha ngaha nanone ngo utizera ntibishoka ko anezeza Imana. Ntabwo ubasha kunezeza Imana utagira kwizera. Mu yandi magambo, urumva ko kwizera ni ikintu nababwiye ngo kwizera ni fondasiyo y'ubuzima bw'umuntu uri muri uru rugendo. Fondasiyo rero ikomeye. Fondasiyo yubakishijwe ferabeti, ikubakishwa sima, ikubakishwa sima, umucanga mwiza. Iyi fondasiyo, iyo nyubako nibwo ibasha kuremera. Inyubako buriya iremera cyangwa inyubako igiragara nibitewe na fondasiyo iteretseho. Iyo ufite rero muri uru rugendo, iyo ufite kwizera, iyo uteretse ku ibuye ryitwa kwizera, muri uru rugendo uteretse kuri fondasiyo yitwa kwizera, uretse no kuba unesha ibikurwanya muri ubu buzima, ukanesha intambara, ukanesha ibibazo ufite, ukagira uko uhagarara, ukanesha amaganya, binegerekaho yuko binezeza Imana. Mu rugero rw'uko ishobora no kunakwishimirika kujyana mu ijuru udapfuye nk'uko Henoki byamugendekeye. Nta yindi strategie Henoki yakoresheje, nta bundi buhanga Henoki yakoresheje. Yari afite kwizera nk'uko ijambo ribitubwiye. None ngo kwa kwizera kwe kumunezeza Imana bigera mu rwego imutera umukura mu isi adapfuye. Haleluya. Turacyasoma no magambo, tuvuga ku mbaraga zo kwizera. Nababwiye ko kwizera ari ibintu twavuga amasaha abiri, ariko umwanya bari mutoya. Ngo nanone kwizera niko kwatumye Nowa atinya Imana. Haleluya. Amaze kubwirwa nayo iby'ibitaraboneka akabaza inkuge. Haleluya.
ibi nanone kwizera nkuko iri jambo ribitubwira igihe Noa Imana yamubwiraga iti Noa ngiye kurimbura kino gihugu Noa yubakiye kuri ya foundation yo kwizera arangije Noa abaza inkuge bibiri itubwira ko Noa yubatse imyaka myinshi cyane ndetse muri uko kuyubaka Noa yagendaga atangana message ati irarimbutse Babuloni irarimbutse Babuloni irarimbutse Babuloni irarimbutse Noa agenda atanga message agenda atanga message ndetse ijambo itubwira uko Noa bari baramuhinduye umusazi Haleluya ariko ko Noa yarafite kwizera yaremeye abazi yo nkuje imyaka n'imyaka ataze nibimvura izagwa koko ndajya ngumve kwizera urugendo binyuramo ntago arazi kwimvura izagwa ariko nkwibutse kandi gukanda subscribe ndetse no kukazogera kugira ngo ibiganiro byacu tubagezaho ujye uhita ubibona mu bambere Imana iguhe umugisha